yego birashoboka kongera kubona abo twaburanye nabo birashoboka hari abana baburanye n'imiryango yabo ndetse n'ababyeyi babura abana babo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 ese imiryango yakongera igahura Cri du cœur d'une mère qui espère n'umuryango utegamiye kuri leta urabafasha mu kongera guhuza imiryango yatatanye nimudufashe kubashaka muraho neza bakunzi bacu mukurikiye abacu SMS TV mbanje kubasuhuza mugira amahoro y'Imana nitwa ufite inema asumuta umunyamabanga w'umuryango SMS nkaba n'umukora bushake w'uwo muryango SMS mu magambo arambuye y'igifaransa ni cri du cœur d'une mère qui espère mu kinyarwanda tugenekereje ni ijwi ry'umubyeyi utihebye umuryango SMS ni umuryango utegamiye kuri leta ufite intego yo gushaka abari abana baburiwe irengero mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda no kubafasha kubahuza n'imiryango yabo uyu munsi tugiye kuganira n'umubyeyi witwa Ntirenganya Fitari arashakisha umwana wa mushiki we witwa Ikimpaye Shemusa mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda yari afite imyaka 4 yatandukanye n'umuryango we rero akaba yaje kugira ngo tumufashe gushaka amakuru y'uyu mwana kuko ababyeyi bo ntabwo bakiriho araza kudusobanurira neza n'amazina y'ababyeyi be kugira ngo dushobore gushaka amakuru y'uwo mwana ni karibu Vitali tuguhaye ikaze murakoze nitwa Ntirenganya Vitali nkaba ndi gushakisha umwana w'umukobwa twabuze muri Jenoside muri 1994 uwo mwana w'umukobwa yari mu kigero cy'imyaka 4 yitwaga Ikimpaye Shemusa uwo mwana w'umukobwa agiye nkaba mubereye nyirarume musaza wa mama we ababyeyi b'uwo mwana papa yitwaga Robert akaba yari umushoferi mu cyahoze Aristide yatwaraga ibimodoka bya rukururana byajyaga hanze mama we akaba yitwaga Mukamazimpaka Janvier ariko ayo mazina umwana ndatekereza ntabwo yari ayazi kubera ko murabizi abana b'i Kigali ntabwo babaga bazi amazina y'ababyeyi babo ahubwo umwana yari azi ko mama yitwaga Mama Shemusa akaba azi ko na papa yitwa Papa Shemusa ni ukuvuga ngo Jenoside iba bari batuye ku Karambo mu Gatenga hari Gikondo hakaba bari batuye ku Karambo hejuru y'ikigo cya Majerwa iyo wabaga uri mu rugo wabaga uri mu kigo cya Majerwa mo ibyakorerwagamo byose yego umwana rero w'umukobwa akaba yari afite abana yari azi mbo urugero hari nka famiye bari begeranye hari aho bitaga kwa Gitenge bafite umwana witwaga Matsutsu natekereza bakiriho wenda akumva umwana yasanga amuzi akaba hari undi mwana witwaga Omar barabaturanye yari kwa mama Shakira aho nabo barabaturanye bacu hakaba hari abana bo mu rugo kubera ko papa we yari afite abandi bana yego akaba barabasilamu akaba afite abandi bana bakuru hari uwitwaga Ayubu hari uwitwaga Rashid hari uwitwaga Ostara hari uwitwaga Sarongo hari n'abandi bana nanone yari azi nanone bo muri iyo famiye hari uwitwaga Laru na Ramazan abo bari abo kwa Idi ibyo ni ibimenyetso wenda bike bike wenda by'amazina yaba yakumva bayakiriho wenda yaba azi nkanjye icyo gihe ntabwo ari siko nitwaga Vitale ahubwo twitaga ba Muyomba nka mama yari azi kwitwaga Jyajya ayo ni amazina ari we nyirakuru ubwo ni ukuvuga ngo rero muri icyo gihe cyose cyari gishize
nta makuru yandi nigeze mbasha kumenya y'umwana nibwo twaje kumva amatangazo kuri radio y'umuryango uhuza abana bajya burana nababo ubunanye naje gufata nimero ndabona uko byagenda kose nimba hari abo bagenda bahuza bigakunda nankize cyuko umwana yaboneka kirahari ubwo rero nibwo naje kubahamagara ndavuga niko bikose umwana ntabwo azi amazina y'abandi bantu amazina yarazi yari yarazi kwitwa Shemusa gusa akaba yarazi ko papa ari papa Shemusa mama akaba azi ko ari mama Shemusa cyangwa se mama ndogo cyangwa se skito akaba wenda yarazi wenda ako gace atuyemo wenda yarakarebaga kuko urumva imyaka 33 ishize ni myinshi yego ubwo rero nanjye mpita nigiramo icyizere numva ishyaka riraje ry'uko nanjye ashobora kuzamushakisha akaba yazaboneka nk'uko abandi bagenda baboneka ubwo rero nibwo naje mbagana kugira namwe mumfashe kureba ko na mwampuza nawe abakiriho yego uwo mwana kimpaye Shemusa nta bimenyetso afite by'umwihariko uburyo umuntu yabishingira ashakisha mbo uko biri kose ibimenyetso by'umwihariko ntabwo na nkibyibuka imyaka 33 ni myinshi kandi nanjye icyo gihe jenoside yabaye ndi mutoya yego gusa we abaye ariho hari nk'amazina yaba azi habitwaga ba Rashidi habitwaga ba Ayubu nk'uko nagiye mvuga ayo mazina yego utubwiye ko umwana mwamubuze bwiye cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ariko ntabwo atubwiye se umwana yaburiye he yari ari kumwe n'abandi kugira ngo usobanure neza abadukurikiye mbo amakuru nabashe kugenda numva kuko nge ntabwo nari mpari nuko umwana yabuze mu gihe cyo guhunga cy'amasasu amakuru rero akavuga yuko ababyeyi bapfuye ariko umwana nta makuru yandi nabanze ariko ubwo niyo mpamvu navuga nti hari nk'ukuntu bagendaga batoragura nk'abana mu ntambara muri jenoside bakabashyira nko mu bigo bitandukanye by'imfubyi ubwo rero niyo mpamvu nabifashije kugira ngo mube mwamfasha wenda dore ko hari nk'ibindi bigo biri hirya no hino mu gihugu cyacu cy'u Rwanda byagiye byakira abana aho nkavuga nti wenda hagize nk'umuntu wakumva ino nkuru wenda ye azi nk'umwana witwa Shemusa aka wenda bagenda badufasha wenda kwegeranya amakuru wenda kuko igihe gishize ni kinini cyane ni ukuvuga ngo ntabwo mwigeze mushakisha muri ibyo bigo wavugaga muri Croix Rouge se nta hantu namwe mwigeze mushakishiriza oya nta hantu namwe twigeze dushakishiriza nibwo ngishakisha ariko noneho hakaba nk'igihe wenda muri iki gihugu nabo barimo ariko baraburanye n'ababyeyi babo nabo bakaba uburyo bakurikirana imyirondoro y'ababyeyi babo urumva ko arafite imyaka 4 kuko numvise ikiganiro kuri radio cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se kuri televiziyo ni nk'uko nawe tugize n'amahirwe nawe yakumva iki kiganiro nawe akaba yavuga ati wenda ati numvise amazina ameze nk'ayanjye Shemusa dore ko amazina Shemusa ni makeya cyane bura nubwo ari abasilamukazi ariko icyo gihe umwana iyo azi izina rye ryonyine bidufasha gutanga amakuru yizewe cyangwa se hakaba ari n'abandi bana babanye wenda nko mu bigo runaka bakinana bakorana yego icyo gihe umuntu avuga ati numvise umuntu witwa Shemusa ugasaba amakuru agiye yegerana wenda tukazajya amahirwe tukazamubona niyo mpamvu rero niyumvisemo ishyaka n'icyizere cy'uko nshobora kuba nazamubona niyo mpamvu navuze nti reka nze nshakishe hakaba hari abantu wenda baba bazi nk'amakuru wenda yiwe nk'abantu wenda bazadufasha tukongera tugahura tukamubona yego murakoze gusa igihe hari icyo amazina ye aracyayibuka no kuba se ari umushoferi byarabizi yego
nukuvuga ngo nubundi ni ku Karambo nubundi niho bari batuye no mu gihe cya Jenoside niho bari batuye no mukorana n'ababyeyi be muri Jenoside muri icyo gihe cy'amasasu yego mugatenga eh hari mugatenga ku Karambo ruguru ya Majerwa niho bari batuye ubwo nokuvuga ngo habaye hari nk'umuntu wenda wabuze nk'umwana witwa Shemusa uretse ko atakira umwana ngo yabaye mudamu imyaka 35 ni myinshi cyane habaye hari nk'umuntu uzi nk'umudamu cyangwa se umukobwa witwa Shemusa udafite ababyeyi be utazi umwirondoro we yego utazi umwirondoro we yazadufasha wenda tukareba ko wenda hari ikimana yakora murakoze urakoze ntirenganya Vitale mwumvise inkuru ya ntirenganya Vitale ushakisha umwana wa mushiki we witwa Kimpaye Shemusa wabuze mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 atubwiye ko uwo mwana yabuze ari kumwe n'ababyeyi be bahungiye mu Gatenga noneho hakaza kuba amasasu menshi ababyeyi be amakuru bamenye ni uko bapfuye ariko amakuru y'umwana ntayo bamenye ababyeyi be rero nabibutsaga ko papa we yitwaga Robert Salomo niyo mazina bari bamuziho yari umushoferi utwara amakamyo manini ajya hanze mama we yitwaga Mukamazimpaka Janvier yari azwi ku izina rya mama ndogo na Sakitu na mama Shemusa ikigaragara rero uyu mwana yari akiri muto imyaka 4 ariko hari abana yibukaga kuko hari abana bakinanaga hari uwitwa Rashidi Salongo Ayubu Ostara aba ni abavandimwe be kuko papa we yari afite abagore babiri mama we yari umugore wa kabiri nanone hari abaturanyi hari Igitenge na mama Shakira wari ufite umwana witwa Omari nawe bajyaga kungana nawe aramuzi aramutse akiriho rero Kimana Impaye Shemusa ubwo abaturanyi abana b'abaturanyi yahita yumva ko iwabo bamushakisha ko nyirarume ntirenganya Vitale amushakisha kuko nta makuru bafite ko yaba yarapfuye haramutse rero ukurikira iyi nkuru akumva umwana Shemusa Kimana Impaye ashobora kuba yaramenye nk'amakuru ye ari ahantu ibunaka nk'uko yakunze kubivuga mu bigo by'imfubyi mu miryango yari ishinzwe kwegeranya abo bana yamenyesha umuryango SMS ijwi y'umubyeyi utihebye akoresheje nimero 0783 83 2 7 kandi yabagize neza murakoze